Sobanukirwa TV. Dushimira Imana ko twongeye kuboneka kuri Sobanukirwa TV kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Imana ise ku mutima wacu kugira ngo tubashe kumva neza icyo ijambo ry'Imana rivuga kuri bimwe na bimwe mu buzima bwacu tugenda duhura nabyo. Mbere yuko tutangira reka dushime Imana turangiza twinjire mu ijambo ry'Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye kuko uri Imana ikomeye, uri Imana ivuga bikabategeka bigakomera, uri Imana iri mu ruhande rwacu. Iri ni ijambo ryawe, ijambo ryawe rirakomeye, ijambo ryawe rirakiza, ijambo ryawe rirabohora. Muri aka kanya rero tugiye kuryiga, reka Mwuka Wera abane natwe, ukore imirimo itangaje mu buzima bw'abagiye kuryumva kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru. Urakoze, byose bisenze neza mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo tugaruke ku ijambo rikunze kumvikana cyane mu itorero cyangwa se mu bakristo, ijambo ryitwa karande. Karande ni ijambo ahantu hose umuntu ageze rikunda kumvikana, n'uburyo abantu babyumva biratandukanye, n'uburyo abantu barwana naryo cyangwa se bahangana naryo cyangwa se bagerageza kubyikuramo rimwe na rimwe, hari igihe naho biba bitandukanye. Ariko ndagira ngo tubivugeho gatoya, niturangiza tuze gusoza tunamenya ese birashoboka ko iyo karande yava ku muntu cyangwa se umuntu azagumana nayo bamushingurane nayo. Rero nk'uko ijambo muryumva, karande ni ikintu cyangwa se ni ibintu biba ku muntu bimugendagendaho mu buzima bwe bwa buri munsi, mu buzima bwe bwo kubaho. Ugasanga n'ibyo bintu byarabaye nk'uruhererekane mu miryango y'iwabo. Ugasanga hari umuryango umuntu avukamo, ariko uwo muryango akaba ari wa muryango usangamo ibibazo runaka uko bigenda bikurikirana. Wenda natanga nk'urugero, ugasanga muri uwo muryango harimo abanywa inzoga, icyo twakwita abasinzi. Ugasanga ababakomokaho kenshi nabo uwo muzi uragenda ukomeza ugenda ugaruka. Hari igihe usanga ari abavuga mu gushaka abakobwa bakajya bajya gushyingirwa bakuze, barengeje imyaka cyangwa se bari hejuru y'imyaka isa nkaho ari myinshi. Ugasanga se hari n'izindi ndwara zibamo muri urwo ruhererekane. Ugasanga muri uwo muryango iyo ndwara ikunze kugenda igaruka. Cyangwa se ugasanga wareba mu gihe cyo kumara ku isi, ugasanga igihe ni gitoya, umuntu aragera ku myaka runaka ugasanga arapfuye, undi gutyo. Iryo jambo rero rivuga karande nasa nk'urisobanura gutyo, ariko icyiza kiriho ni uko twe nk'abakristo hari icyo ijambo ry'Imana ribivugaho. Tutakagombye kugira ubwoba bw'iyo karande se cyangwa bw'ubwo buzima umuntu abona yisanzemo. Cyane ko kuza kuri iyi si nta ruhare twabigizemo, nta ruhare tubigiramo, n'umuryango uvukamo nta ruhare ubigiramo kugira ngo uwujyemo. Niyo mpamvu niyo wisanze uri muri ubwo buzima, hari igisubizo gihari, ari nacyo cyane nagambiriye kugira ngo tuganire. Ubaye wisanze uri muri ubwo buzima, ariko byubuze ufite n'igisubizo gishobora kugufasha kikagukura muri ubwo buzima. Ijambo ry'Imana ritubwira neza ko iyo umuntu yakiriye Kristo aba yabaye icyaremwe gishya, new creation, aba ari icyaremwe gishya. Bishatse kuvuga iki rero? Ni ukuvuga ngo nubwo mfite umuryango mvukamo, ndi mwene runaka wa runaka, ariko iyo igihe kigeze ubuzima bwanjye nkabushyira muri Kristo, mba mbaye icyaremwe gishya.
hari ubundi buryo mba mvutse mu buryo bwo mu mwuka, nubwo mba ndo kwa runaka, ariko mba ninjiye nanone no mu muryango w'Imana cyangwa se umuryango wo kuba abana b'Imana. Ahangaha ushobora kwibaza uti ariko se buri muntu wese si umwana w'Imana? Ushobora kuba bitekereza gutyo, ariko ijambo ry'Imana rifite uko ribivuga. Ubundi hariho abantu b'Imana yaremye iwakunze, hakaba n'abana b'Imana. Muri Yohana igice cya mbere niho hatubwira neza ngo iyo kwizera Kristo, iyo wamwizeye ugira ubushobozi bwo kuba cyangwa se bwo kwitwa umwana w'Imana. Tugendeye kuri iryo jambo rero, biragaragara ko kuba umwana w'Imana hari icyo bigusaba kitagoye cyane. Ijambo ritubwira ko icyo dusabwa ari ukwizera Yesu Kristo. Iyo rero wamaze kwizera Yesu Kristo, wagiye kuba umwana w'Imana, winjiye mu bwami bw'Imana, wabaye ufite identite yo kuba umwana w'Imana. Icyo gihe ijambo turubuze gusoma tugenderaho riri muri Abakorinto ba 2:5-17, wenda narisoma kugira ngo nze kurivugaho ntungiye gusoma cyane. Ijambo ravuga ngo umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera babishize dore byose babihindutse bishya. Yesu ashimwe cyane. Ndumva rero ijambo dusomye kurikije aho naringeze babwira ko iyo umuntu yakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, akemera Kristo akaba muri we, nawe akemera kugendera muri Kristo, aba abaye umwana w'Imana, abagize identite nshyashya imuvana muri ya identite yarasanzwe afite, nubwo mu buryo bwo mu mubiri mfite ababyeyi, ariko mu buryo bwo mu mwuka kuko byose ari naho bibera, mba nabaye deconnecte, mba navuye muri wa muryango mu buryo bwo mu mwuka, ninjiye mu muryango w'abana b'Imana. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana dusomye ryatubwiye ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu, iyo ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya. Icyo ni cyo kintu cya mbere. Icya kabiri ryatubwiye ngo ibya kera biba bigize gute? Biba bishize. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ibya kera biba bishize. Ni ibiki biba bishize? Ni ibyo ngibyo twabagamo, ni ibyo ngibyo byatugendagendagaho, ni ibyo ngibyo bidukurikirana, nibyo biba bishize. Rero iyo umuntu ari muri Kristo, cya kintu cyitwa karande twavuze, ya karande, kuko hari na karande nziza, hakaba na karande mbi. Ushobora kuba uvuga ati wenda karande nziza warakuze neza mu muryango w'Abakristo, ubuzima bwawe burimo bugenda neza, kandi nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira ngo ibi ni ibyacu n'iby'abana bacu. Ni ukuvuga ngo bizadukurikira. Ibyo ni byiza, ariko ibindi twavugaga bitameze neza ni bya bindi nyine nk'ibyo twona watanze mbaho ingero, mvuga nti wa muryango uvuga uti wenda ubwo harimo iyi ndwara yitwa asima, umwana wanjye azayirwara, wazaguma azayirwara. Ariko iyo winjiye muri Kristo hari umugozi ucika, ugatangirana ubundi buzima bushyashya. Ijambo ryatubwiye ngo ibya kera biba bishize. Haleluya. Rero ndavugana nawe wowe wisanga uri muri ubwo buzima, cyangwa se urebye amateka yawe ukoze ugatekereza ukabona ubuzima bwawe burimo bwisanga aho ngaho. Ikintu ugomba gukora ni kimwe, ni ukwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Kuko Kristo wenyine niwe uzaguhindura mushya, yarangiza iyo connection y'uwo mwuka ugenda usimburana mu muryango wanyu, ukaba wabasha gucika. Rero iyo Kristo aje mu buzima ashyiraho iherezo. Ijambo ryatubwiye ngo ibya kera biba bigize gute? Biba bishize, ngo dore byose biba bihindutse bishya. Umuti cyangwa se deliverance nyayo nziza
usibye bya ndavuga ngo abantu barakuramburaho ibiganza, ngo baragukuraho imikoshi, ngo baragukuraho imivumo. Deliverance nziza ya mbere ikorwa na Kristo, kuko Kristo wamwakiriye aza mu buzima bwawe akagira ibyo agira gute ahindura. Iyo Kristo wamwemereye uje muri wowe niryo riguhindura uko ugenda uryiga, kandi ntabwo bivuze ngo ni ibintu bitaba ako kanya. Uko ijambo uryize urishyize muri wowe na Kristo akomeza kuba muri wowe, niko na bya bindi bigaragara nk'umwijima na wa mwuka wabagendagendagaho uhagarara cyangwa se uhunga, kuko ijambo rirambwira ngo umucyo ntabwo wabana n'umwijima. Ese ashimwe cyane. Rero iyo umucyo uje, umwijima uribwiriza ukagenda. Na Kristo tumushyize muri twebwe, tuba dutandukanye na wa mwijima, tuba dutandukanye na za kamere, tuba dutandukanye na za karande zo mu miryango yacu. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Niyo mpamvu rero tutakagombye kujya kure cyane y'iby'ijambo ry'Imana rivuga, cyangwa se ngo dukore byinshi. Hari abakora byinshi, bajyamo bapfumu se, abajya mu baganga runaka, ngo hari imiti batanga igakuraho abantu imikoshi, ngo igatuma urama, igatuma bigenda gute. Ibyo byose ni ibintu abantu bisanga bagezemo, bisanga bakoze, ariko biza kurangira nta gisubizo babonye. Haleluya. Ariko abemereye Kristo mu buzima bwabo, akaba ari uza icyo kintu cya mbere akora iyo Kristo ageze muri wowe. Kuko icyamuzanye, ijambo ry'Imana ribwira neza ngo yazanywe no kumaraho imirimo ya Satani. Ruvuga ngo yazanywe no kumaraho ibintu byose bitubabaza. Ikindi kandi ijambo ritubwira, ndumva ari mu Bakolosayi igice cya 2 n'umurongo wa 14, ruvuga ngo urwandiko rwaturegaga yarubambye ku musaraba. Ruvuga ngo biriya byose bitugendagendaho, biriya byose biturwanya, biriya byose bidukurikirana, Kristo ari ku musaraba yari ari kumwe nabyo, yabisizeho. Ruvuga ngo amaraso ya Yesu arashoboye, niyo abasha kudukiza, niyo abasha kuduhumanura ibyo byose twisanga twagezemo. Rero nk'uko ijambo ryatubwiye, iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize. Niwo muti, niwo gisubizo. Ibindi byose bazakubwira uzabigerageza ntacyo bizatanga, ariko niwemerera Kristo akaza mu buzima bwawe azakubohora. Kuko ni ingero ni nyinshi ziri mu ijambo ry'Imana, ahantu hose Kristo yageraga ntabwo yasigaga uko bimeze, ubuzima bwarahindukaga. Yageraga ku murwayi, umurwayi agakira. Yagera ku umukene akabona ibyo kurya akamererwa neza. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Rero igisabwa twagombye kubanza kumenya ahangaha, no kubanza gusobanukirwa ko iyo karande ibaho, ntawe ubishidikanya ko itabaho. Icyiza rero si ukumenya ngo ibaho, ahubwo icyiza ni ukumenya ngo niba koko ibaho birangira biti. Ese nzarinda mva muri iyi si ndi muri ubwo buzima? Oya, hari igisubizo. Ni nacyo twagombye gutindaho cyane kuruta uko twagombye gutinda kuri iyo karande, kuko tuzi neza ko nubwo tuzi ko bihari, ariko iyo tumaze kwakira Kristo hari ibyo tuba twitandukanyije nabyo. Bya bindi byose, hari ibyo batuvuze, hari ibyo baterekereye bavuga, hari ibyo batuvumye se. Ibyo byose ni ibintu bishobora kugira impact ku buzima bwawe. Ariko iyo ufite Kristo, ibyo byose ntacyo bishobora kugutwara. Kandi mu by'ukuri ijambo ry'Imana ni ukuri, kandi ibyo tubabwira ni ukuri, ntabwo tubabeshya. Iyo Kristo wamwakiriye araguhindura, kandi iyo ahindura ubuzima bwawe, agahindura imitekerereze yawe, agahindura n'imikorere yawe. Iyo rero yageze mu muryango ntabwo usiga uko wari uri. Ibyo byose byagaragaraga nk'ibibagendagendaho, nk'izo ngaruka z'ibyo twavukiyemo n'izo ngaruka z'ibyo twabayemo. Iyo Kristo aje
hari ubundi buzima bushyashya azana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Rero ubwo buzima bushyashya, kuba icyaremwe gishya muri wowe, ukongera ukagira indi identite itandukanye niyo kuba uri kwa runaka, ukagira identite yo kuba umwana w'Imana, yo kuba mu bwami bw'Imana, ibigenerwa byose abana b'Imana nawe uba ubigizemo uruhare, biba bikureba, biba ari ibyawe. Niyo mpamvu ibya kera bishira, kuko Kristo ntabwo ashobora gutuma uguma mu buzima bwa kera wabanye nawe, wagendanye nawe. Agenda guhindura uko bwije n'uko bukeye. Ni process. Icyo usabwa we ni ukubimenya ko ari muri ubwo buzima uri, no gusobanukirwa byibuze ko hari uwo mwuka ukugendagendaho. Niyo nzira ya mbere yo kugira ngo ukire, kuko hari benshi batanabisobanukirwa, bibaza ibyo uko bimeze. Hari na benshi baba bari no mu nzu y'Imana, ugasanga ibyo ngibyo biragenda bibagendagendaho, bakibaza byinshi. Ariko ntabwo wagombye kwibaza byinshi, kuko Kristo uri muri wowe, Kristo wakiriye, Kristo wemera, Kristo wizera. Haleluya! Arabishoboye nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga. Niyo mpamvu rimwe na rimwe usanga abantu benshi aho kugira ngo babe muri Kristo barabaye mu idini runaka, ugasanga barashishikarira gukora imirimo y'idini, ibyo risaba ukabigerageza kubishyira mu bikorwa, ariko umutima wawe uko usabana n'itorero ubarizwamo, uko usabana naho usengera bitandukanye n'uburyo usabana n'Imana. Ushobora kwitabira gahunda zose ziri ku rusengero usengeramo, ushobora kwitabira ibikorwa byose biri kuhabera, ariko wareba uburyo usabana na Kristo uri muri wowe n'igihe umarana nawe bitandukanye n'igihe umara muri iyo gahunda. None ugasanga umuntu ari mu itorero, ariko hari byinshi bigenda bimugaragaraho. Niyo mpamvu gusaba ngo mbere yo kuba mu itorero runaka banza ube muri Kristo. Haleluya! Kuko Kristo niwe uzagufasha no kuba muri iryo torero ubarizwamo cyangwa idini ubarizwamo uguwe neza, kuko tugomba kugira aho tubarizwa uko bimigenda kose. Ariko biragatsindwa kugira aho ubarizwa utarabarizwa muri Kristo. Mu yandi magambo, ukaba uvuga ngo nsengera ahantu runaka, ndi umunyetorero runaka, ariko utarajya muri Kristo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Niyo mpamvu rero uzasanga benshi muri twe hari ibyo twisangamo, hari ibyo dukora bitatuvaho, tukibaza impamvu yabyo. Ariko nujya ubona bimeze gutyo, ujye wisuzuma, umenye ngo Kristo tubanye gute, ko nzi ko Yesu ari we wankorera ibi bintu, ko njyewe ntabishobora, ko nta n'umubyeyi wabishoborera, ko nta wundi muntu ushobora kubikora. Uyu Kristo nizere ko yabikora, mbanye nawe gute, nkurana nawe gute, sabana nawe gute? Aho ngaho niho twagombye gutinda cyane. Rero wowe nkurikiye uteze amatwi cyangwa se ubashe kureba Sobanukirwa TV, biragusaba ko wisuzuma ukamenya neza Kristo tubanye gute. Nawe wenda utaranamwakira, utaranamwemera, ariko wisanga ibyo twavuze bya karande hari umwuka ugenda ukuzaho, kandi wanareba ugasanga waraje ku babyeyi bawe, wanareba ugasanga waraje kuri sogokuru wawe, ukabona n'ibintu bigenda bigaruka ku buzima bwawe. Igisubizo nta kindi ni ukwemerera Kristo akaza mu buzima bwawe, akagira icyo akora. Kuko ntekereza ko ibindi byose twagerageza nta kamaro, ntacyo byamara, ntacyo byatanga.
ariko Kristo tumwemereye akatuyobora akaza muri twebwe, kandi nabyo ntibigoye. Birasaba ko umwizera ukabanza gusobanukirwa uwo uriwe kuri umunyabyaha, kandi ko ibyo bintu bikujyaho bikubamo, ugasaba imbabazi, ukizera Kristo, warangiza ukamwemerera agakora imirimo mishya mu buzima bwawe, kuko wowe ntabwo wayishobora. Niyo mpamvu Pawulo yaravuze ngo ngerageza gukora ibyiza, ibibi bikantanga imbere. Arongera aravuga ati si njyewe uriho, ni Kristo uri muri njye. Aravuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Rero icyo wowe ukeneye ni ukumwemerera, ukamwemerera akaza akagira icyo akora mu buzima bwawe. Ntumuhe icyumba kimwe cyo mu mutima wawe, ahubwo umwegurire ibyawe byose. Ikibazo duhura nacyo ni uko hari ibyo twamuhaye n'ibyo tukigumanira. Kavuga ati Kristo ibi ngibi urabireba n'ibyo ndabiguhaye, ariko ibi biracyari ibyanjye. Iyo rero ugihagaze aho ngaho birakugora cyane kuba mu buzima bwiza buguwe neza, kandi witwa uri n'umukristo umeze neza, uguwe neza. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Rero ninjira mu gusoza, nk'uko nabivuze, karande iriho, ibaho, ariko ntabwo byagomba kudutera ubwoba, ahubwo turashimira Imana yaduhaye igisubizo, ikatwereka inzira y'iyo karande. Ni gute twayivamo, ni gute twatandukana nayo. Twe twaragerageje n'imbaraga zacu, byaranze. Uragerageza n'andi hose byaranze, ariko uyu munsi wa none unteze amatwi. Niba waragerageje bikanga ahantu hose, uyu munsi wa none ukisanga ariko bikimeze, ubuzima bwawe ugenda wizengurukaho, ujya gutera imbere ukumva ari ikintu cyagushubije inyuma, ujya kugera ku kindi kintu ukumva ari ikintu kigukuriye inyuma, ugerageza gutera intambwe ukabona urimo urasubira inyuma. Ndagira ngo mubwire nawe, gerageza Kristo, kingura umutima wawe, wemerere Kristo aze mu buzima bwawe, umwemerere aba ari uza gukontorora ubuzima bwawe. Kandi naramukaje ibitagenda neza biragenda neza, ibyari byarakunaniye nkawe ku giti cyawe, Kristo naza arabishobora. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Kristo, nambira Kristo, hanga amaso Kristo, umwemerera aze mu buzima bwawe, usabane nawe, ibikugoye ubimwereke. Nzi neza ko nawe ari byari bugende akora mu buzima bwawe. Rimwe ukazisanga bya bindi byari byarakunaniye bitakikunaniye, usigaye ubishobora, kubera ko Kristo uri muri wowe arashoboye. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Murakoze, kandi ndazi neza ko iri jambo Umwuka w'Imana akomeza kurisobanura mu buzima bwanyu, mukabaho muguwe neza kuko muri Kristo. Tubayeho tuguwe neza kuko turi muri Kristo, ntabwo tubayeho tuguwe neza kuko hari ahantu runaka dusengera. Imana ibahe umugisha, turabakunda kandi tuzakomeza kubasengera. Amen. Sobanukirwa TV.